Uno musozi menyane nk'umusozi wa 60 ngezeho. Musozi wa 60. Wa 60. Kwa njya ndiko ndabaraga. Za Kanyarira, za Ndabirambiwe, za Rubavu, za Nengo, Kampala kuri Mountains, ku Musaraba na musozi ubundi abantu hano muri Musanze bawize ko witwa Rubange. Uyu musozi hereye mu karere ka Musanze. Ka Musanze. Yego. Ariko none twe tukihagera. Imana yahwise biremwe nonaha. Kiri uhamya amafite kuri uyu musozi. Yego. Uyu musozi nawugezeho ndazi kwambara. Umusozi nawugezeho ndazi kujya. Ikigaragaza ko Imana iri kumwe natwe nabonaga imvura. Ubone ko nayamvura. Haleluya. None ndikona yaheze hakurya mu misozi hakurya iriya ndabona yahezeyo. Nda muntu waje kuri uyu musozi ngatamara amasa. Uyu musozi ziriki twagiye muri Uganda. Uzo kuduha impamvu ubugira komveka abantu badukurikiye hano. Kandi byumvikana. Batizera Imana yumvikana. Kweki twagiye muri Uganda twegera ku mupaka. Je nanambutse. Iyo misozi yose natangiye kwigendaho ndi saki. Uyu musozi nakuye ko ari umusozi wa 60. Menye ngezeho bwa mbere. Ndamakote twagiraga. Ayo no kuri kuya. Yarinze. Nisina cy'abarcyera. Bana nubabana nubagera. Bana baba kwishuri. Yes, ni by'agace kacu gakomeye kuduhitamo hano kuri Rwanda Plus. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Njye nitwa David, ninjye mugiye kubana muri iki kiganiro nkanakiyobora. Ariko nanone turi kumwe na Ndi Mukristo TV, ari impamvu muri kumbana hamwe hagati y'aba bagabo babiri. Umwe ni Pastor Rabani, undi ni Tsindagira inshuti yanjye ya kera nabuze, ariko uyu munsi nayibonye. Uyu munsi nk'uko muri kutubona turi ahantu hadasanzwe, ahantu harehare. Inyuma yanjye ndi kuhabona ikiyaga. Kya kiyaga ni kihe? Cya Ruhondo. Inyuma yanjye ndikubona ikiyaga cya Ruhondo, bivuze ngo turi ku musozi muremure. Niyo mpamvu tugiye kugana muri iki kiganiro ngo tubabye ahantu duhagaze, niye mpamvu yatuzanye hano, cyangwa se niye mpamvu ushobora kuza hano udukurikiye. Byose murabizi neza kuko nababwiye gukurikira umwami Yesu ntabwo aba ari ibintu byoroshye, ahubwo aba ari ibintu bimwe bisako wiyanga ndetse ugakunda Imana cyane ukagira bimwe ukunda usiga. Hanyuma rero nabatindeye cyane, reka nakire Tsindagira dushyira imbere y'Imana. Haleluya. Tsindagira dushyira imbere y'Imana. Uri Imana y'amahoro, uri rubasha, ushoboye byose. Mbere ya byose turagushimye, waturinze mu mayira twanyuzemo. Watubereye payote natwe tukubera umugenzi, habwa icyubahiro. Sibyo ari byoroshye muri urugendo, ariko wabanye natwe waturinze imbaruka mu muhanda. Turasenge n'abagiye kudukurikirana nabo ngo bahe umugisha. Bari babashwe babohore mu izina rya Yesu Kristo. Abarwayi bakire mu izina rya Yesu. Abanyamadeni bishurire mu izina rya Yesu Kristo. Nyemerera uri isoko ry'amahoro. Abana bacu baha ubwenge. Aya masaha kubane natwe. Udukomereza amaboko. Mavuta y'igikundira tugumeho. Lepala la topenevo. Turirukana imbaraga z'abazimu. Turirukana borokaje ku buzima bwacu. Nyemera turi kuri uyu musozi witwa biremwe nonaha. Imigisha yacu iboneke nonaha. Abadukurikirana ibyo bifungurwe nonaha. Abarwayi bakire nonaha. Abakobwa bafungurira imigisha. Abatagira akazi bafungurira akazi kuko uri umwami w'abami. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Hanyuma rero nongeye kubaha ikaze na karibu. Pastor duhagarare hano. Duhagarare hano. Umeze mute? Meze neza ndashima Imana. Uyu munsi nabyutse nzi ko tugiye muri Uganda. Ariko bitunguranye ku buryo nisanze hano. Ubundi byagenze ite Pastor? Byose mu Mana birashoboka, nda kintu na kimwe Imana ikorera mu guhomba. Kuko buriya na kera kose ab'Imana iyoboye hari genda bangwa turaca hano Imana ikabihindura. Uyu munsi rero nguko biyoze twibwiraga ko tuwambuka umupaka. Ariko twagiye Uganda biza kurangira byanze. Imana tuyobora kuza ku uyu musozi, ibi byose byari mu mugambi w'Imana. Uyu musozi uyu mwene data ne waruhuzi, ariko nayo ndago yabiraranye. Oya. Ndago yabiraranye byageze na sambere aze kwa ndago araskare bugere hano. Ariko kubera Imana. Haleluya. Tugeze ku uyu musozi ngo bituhe. Witwa biremwe nonaha. Ku uyu musozi wa biremwe nona. Ubwo rero nadukurikiye wizera ko biremwe nona. Ni pari segonde wizera ko biremwe nona. Ndabwaresho ndagwane mu kwasi kuzataha uko ni nonaha. Uyu musozi umeze nk'ijambo tumaze kwiga ahantu twabanje twica tukaganira. Yego. Byari bivuze ngo birahinduka. Birahinduka. N'amagambo abiri ameze kimwe. Hanyuma Pastor umusozi waruzi? Uyu musozi no bwa mbere mukandagiyeho. Naragiye cyakora buro no musozi ubaye mu misozi. Shobora kuba ngandagiyeho yo mu iki gihugu no hanze.
yacu uno musozi menya ari nk'umusozi wa 60 ngezeho musozi wa 60 wa 60 kwa njya ndiko ndabaraga za Kanyarira za Ndabirambiwe za Rubavu za Nengo Kampala kuri Mountains ku Musaraba na mukangiye kuza kubigaruka tsindagiye kugira ngo badukurikiye tubakore mu rujijo uyu musozi ni uwuhe ni cye kintu twakundishaho ku bantu badukurikiye hano umusozi ubundi abantu hano muri Musanze bawize ko witwa Rubange uyu musozi hereye mu karere ka Musanze yego ariko none twe tukihagera Imana yahwise biremwe nona haleluya Imana yahwise biremwe nona kiri uhamya amafite kuri uyu musozi yego uyu musozi nawugezeho ndazi kwambara umusozi nawugezeho ndazi kujya mbese ndaciciro ariko irambira ngo ngigiriye neza igihe nakubwiraga David ndanga nshima Imana tumaze gukora ubukwe ahangana none nakubyina kuhe bya byatsi iheze kuri uyu musozi ibyatsi wagize amafaranga nahanga ibyatsi wagize amafaranga hano se none bisa nibi by'intusi se cyangwa nyine umuntu byari byatsi by'indusi hano habaga ibitubano ko musarura urabona ko hari izindi ndusi bari kuvugurura iri shamba barisaruye are no musozi nagezeho mbagirira kwizera mbasaba umuntu yafashe ibyatsi birambika hasi ko kwizera kumana guke ngenda bifata byaturamwe amafaranga mbishira mu gikapu ndakona kisabaga miliyoni 3 n'igicoge zo kunga ngo zingorere ubukwe ibyo byatsi mani ni kuko kwizera kwanje birashmiremera aka sinago nasigaye umeze neza ndi kureba isaha wambaye yarabihinduye none birutejo yego umaze kubigira amafaranga kuri uyu musozi kugira ngo none tukundisha abantu badukurikiye kugira ngo baze gukurikira kino kiganiro kuko gusenga mu misozi ntago byemewe kugira ngo abantu baze gukurikira kino kiganiro twe tubabereyo kuko turafata n'akanya tubasengere tubabye n'ijambo ry'Imana mu minota mikeya ariko ikigaragaza ko Imana iri kumwe natwe nabonaga imvura ubone ko nayamvura haleluya none ndiko naheza hakurgira mu misozi hakurgira ndabona yahezeyo tuba twenya David uyu musozi ubundi tuza hano Imana yabyemeye ko tuhagera hari n'abantu b'inshuti zacu mu mahanga baba tubyenya kubahwa abayobozi bana b'Imana mutugerereyo mutugerereyo aho tutashobora kugura mutugerereyo twikonegite kuri mwebwe ubwo rero ndakino nacyo ni gitangaza Imana twerekeye hano kuko imvura ibidukuye hirya no hino tuzengurutse ariko Imana ishima ko yenda mvura yari yaturogoya imvura no umugisha ariko Imana yavuga ati reka babanze basenge kugira ngo n'abandi babakurikiye nabo bazabone gutabarwa n'Imana binyuze mu masengesho yabo hanyuma sinagira karame kitubwira uyu musozi wa biremwe nona wakitubwira ngo tukumbuza abantu uri buza gukurikira ikiganiro bagikurikira bizeye bumva ko ibyo bigiye gusubizwa maze iminsi nikubwira abantu ni ijambo ndi kugendana rivuze ngo twumve turebe ariko tunige ni ibintu bitatu twumve turebe ariko tunige birababaje ko wadukurikira ariko utumvise warebye gusa yego utanize burya ari kumva ariko ukanumva ukanasigarana David uyu musozi abantu benshi bafite amateka ari benshi twasenganye kuri uyu musozi Imana ikababwira ngo bazabantu bakomeye uyu munsi bafite amaduka bari barabuze urubyaro bakuye urubyaro ngo ubwira ibintu bamijeho abandi Imana yagibwira zaviza ubu bari hanze y'ibihugu uyu musozi kimara kubwitaho n'ibiremwe nona nda muntu waje kuri uyu musozi ngatamara amasa uyu musozi nge ngihuzaho mudamu wanje usigabona kwangana aha Imana yamubwiye kimuhaye nago muherutse ndumuheruka kera nyina nakubyiba akatarabyiba cyane aha Imana yamubwiye ngimuhereye umubiri cyo giye kuko n'abantu bavuga atari koko twareba ubuzima bwanje bareba ubuzima bwanje bari barakavuga atari koko wa mubyeyi wasanze tsindagira Imana yaravuze kwabonaga ko nda buzima mwaza mubye ati tsindagira ubona azakugurira igitenge ubona azakuri 2,000 mu mufuka kugaburira ariko mbageze Imana yambye ngo wikuva amabwire y'abantu umva iconze mvuganye nawe nge nzakugaburira nzabambika David uko Imana ariko ubundi amazina yawe usanzwe nayahe tuyubahere yandere Oni umusirimu bivuze ngo umuntu uri buza kudukurikira muri iki kiganiro cyangwa se muri vuga butumwa turi gukorera hano gusengera ku misozi ntago byemewe ariko wadukurikira ukizera Imana ikaza gukora imirimo n'ibitangaza uyu musozi ubwo nukumva no musozi wagiye ukurirwaho ibitangaza bivuze ngo iki ni igihe cyiza
nubwo muri ibi bihe bigoranye ariko n'igihe kizaho umuntu ashobora kudukurikira ahantu hagiye hatandukanye ugakurikira ivugabutumwa nta kibazo. Komeza Tsindagiye. Bune ngene nakuzanya ha. Urabona ko twari twambyutse tuzi ko tugiye kumusaraba. Twa tugiye kumusara muri Uganda. Kandi tugarukiye ku mupaka mutirengagize. Rero ariko Imana yashaka ko tuza. Ariko pastor, reka manze mbaze pastor. Yego. Reka twagiye muri Uganda. Uza kuduha impamvu kugira komveka abantu badukurikiye hano. Kandi byumvikana. Batizera Imana yumvikana. Kweki twagiye muri Uganda twegera ku mupaka. Je nanambutse. Naje ndambuka. Ahantu bahita muri zone net. Ahantu nyine abadafite nyiraho. Abantu bajya kuri migration ari akantu kaba kari hagati. Kubyaho hagati nta burya ngo nta nyiraho bahafite. Nje nagezemo urasigara kubera iki twagarutse hano bishatse kwigisha abantu. Buriya bino harimo amasomo akomeye cyane cyangwa se inyigisho zikomeye nguko twatangiye tuvuga. Buriya Imana ikora ukwayo. Imana ikora ukwayo kandi tuje hano twabanje no kwiherera ngo dusenge. Imana yareze ko uyu munsi umugisha wacu uri hano. Isengesho ryacu kwari hano network yacu. Buriya ni hano ibendera yacu yari yazamuka. Hari hakurya rero ndago byari birimo. Hari ubwo ntago byari birimo. Ubwo byari birimo. Mu buryo bw'iyobokamana bisobanuye iki? Bisobanuye ko Imana ndahandi itakorera. Burya nubwo tuba tuzamutse nk'uyu musozi tukahagera burya hose Imana irahari nahara yari butubona iza gushima ko tuhajya ariko hano naho niho Imana ashimye kutubonera. N'Imana ashimye ko twigaragariza, n'Imana ashimye ko twereka ibitangaza byayo kugira ngo yiheshe icyoboro kandi yerekane ko ari Imana. Nawe unahamenye. Ifite ubushobozi bwose. Kwanza nanjye mbara. Uhamenye. N'igihe yanda uzaba udahari nagize inyota kugira ngo hahantu. Ubwo Tsindagiye dahari reka nyewe mbijyane nimbagera mbari kubwira David ngo sina ngo wagiye Nyandungu mbamage ngujana Nyandungu bya David tuzamuye Nyandungu muri Kigali Nyandungu muri Kigali wagiye imisozi 30 n'ingahe nge nagerageje guhagarara ahantu bari buze kubona kira kiyaga ngo abantu babona hano duhagaze barebe n'umujya hasi uko bimeze bigaragara ko turi ku musozi muremure hanyuma reka tube tuvuye kuri Tsindagiye tuze kuri pass hari nk'abantu bashobora kuba badukurikiye bakavuga ati si ibintu byo gusengera ku musozi ni ibintu by'ingenzi cyane cyane nk'abasengeye ku misozi 60 n'ingahe watubwiye umuntu ashobora kuhita yibaza se n'ikifuzo kimwe wazanaga ndakubazamo ibibazo byinshi kugira ngo uze kubidusubiza rimwe ese hari byo wasengeraga byagiye bisubizwa uko wabitekerezaga icyo ngicyo kuba kari igihe gitoya nkubajemo ibibazo byinshi yego byo nagiye nsengera byarasubijwe hafi 80%. Imana yari bikoze rwose ndanayishimiye no kuba turano kuri koranabuhanga turi kuri kamera zanjye kwiki kinyamakuru ibikoresho ari byacu nibyo twasengeraga mano wagona ikinakoresheje bya Pastor Bani Usko twasaje wawe bigoranye byaduhenze cyane ariko turashimira Imana ko Imana yabikoze gacinzira tugashura kubibona isaha n'isaha notereka kamera ngaririmba ngasenga Imana yacu gahabwa icubahiro. Icya kabiri iyo misozi yose natangiye kwigendaho ndi saki uyu musozi nakuye ko ari umusozi wa 60 menye ngezeho bwa mbere ndamakote twagiraga ayo no kuri kuyamba none uyu munsi witwa nde witwa Salomo igitondo kimwe yarimye amaze kwima aravuga ngo none ni hehe nakuru umusozi nasengeraho nakaye kanunga nakaye kanunga lepila tosa kabaho amavuta nonebo gakomeye kurusha utonde je kogera kwaza ndi makuru baramubwira ngo genda uje kuri Gebeyoni jya kuri Gebeyoni aho ngaho niho urahurira n'Imana bazamukana ibitambo ageze arasenga Imana imugirira neza. Hari abantu badukurikiye hano pasa hari abantu badukurikiye bashobora kuba bafite ibibazo bigiye bitandukanye cyane cyane nk'iby'uburwayi umuntu buryo umuntu ufite ikibazo cy'ubukene n'umuntu kurwana n'ubuzima bwe kugira ngo arebe ko yaramuka buryo abantu baba batandukanye ubwo buri wese agimenye umusonga we ariko hari abantu baba bafite ikibazo cy'uburwayi bafite ibibazo bitandukanye ndetse nabumva ko ubuzima bwabarangiranye niba kurikira kino kiganiro mu by'ukuri tuvuga ati ni cye kintu cya mbere bagomba kubanza bitondera cyangwa se bagomba kwizera muri iki kiganiro cyangwa se bagomba kumva ku musozi cyabafasha ngiye cyendo cya mbere bagomba kubanza kumenya bebe ravuga ngo ndamahoro y'umunyabyaha niko Uwiteka avuga haleluya mbere ya byose abanze baca bugufi kuko David hari abantu barangiye iki kiganiro bakiyutira guhita bafite numero bagahamagara subundi witekerejeho nge nkuze kunabibwira uhamagaye ndabwo ari Imana
cyakorenda ariho ngagufashe akuzamure kuko yari avuga ngo ababiri baruta umwe niyo bagendanye umwaka gwa mugenzi yaramubyutse ngo niyo baryamye barasusurukirwa ayo namagambo ari mu mubwiriza mbere ya byose rero kubanza kwihanuka avuga ngo mana ndi umunyabyaha tukaca bugufi banza mbabarire ubusinzi bwanjye mbabarire ubujura bwanjye mbabarire ububashe bwanjye ubundi ukabona guhamagara umukozi w'Imana aya mavuta arimo muyu musozi nawe yarebo kugero kandi urabona igitangaza cy'Imana opera rimwe reka twaruke ku bantu bagutumye yego ku bantu bagutumye ikiro bafashe ko tugiye muri Uganda yego uvuga ko ari abantu bagutumye ko ugomba gusengera kandi nabo twanazamutse hano n'ikiro bafashe mukatugiye kujya mu ijambo ry'Imana icyo mbafasha no gusenga sanzwe mbasengera naje kubasengana nabo ndabasengera ko nisengera kimwe ko nabo baransengera bava ngo mushumba Imana ikongera amavuta Imana ikongera imbaraga dongo nimfasha ngufasha mu buryo bumwe baramfasha nanyu ubundi buryo ngabafasha bakansengera kuko no kuba nageze hano bavuze ngo Mana ugendane n'umwana wawe isengesho rye cyangwa isengesho ryacu uryumve nyuma ya none tuzagarukana amashimwe dushima Uwiteka icyo rero nababwira muhumure Imana ni data yatugendereye kandi yabavuzeho kandi iracyakomeza kubavugaho muhumure rwose message zanyu mu gikari turazibahereza hanyuma rero ku bantu badukurikiye ikintu nababwira ni ukwizera mukicisha bugufi nkuko pastor bibabwiye uyu ni umunsi udasanzwe pastor yavuze amagambo menshi yavuze ko yagiye ku musozi ari saa kintu no kuvuga ngo nta mafaranga yari afite nta kuntu yarabaye ubuzima bwari bugoye ariko uyu munsi nkuko mumubona David hari icyo twita gutsindagira kaburembo gutsindagira uyuse gutsinoya kugenda n'ibirenge dongo twebwe tugatsindagira zira mashini zikora imihanda zasigaje y'urusakindu y'abantu rashogoshera akavuga ngo niba ari ibirometero 30 ndabigenda fundo gashira ibirenge mu muhanda ugakora umushinwa yasigaje ugakora strabag yasigaje paka ugeza aho gambere kugera oya gukano gasoye neza gutsindagira kaburembo aza modoka zananiwe gukora cyangwa zasigaje aho zasigaje naje ngahatsindagira haleluya ariko Yesu yagize neza kandi turava mu bwiza tujya mu bundi ugeze ute urabonetse amen amen haleluya amen haleluya amen uburyo ngwifurize ko uku kwezi kwa gatanu kw'itariki ya 22 Imana yaguhinda iveva uburyo bukaboneka uburyo buzima bukagira ute bukaboneka papa ndacerekezwa rufite imari rw'akazi kumugisha Imana ikuremera igitangaza wamaze igihe kirekire ukora bikanga nguhanuriye ndimbere y'iyi kamera ngubwira ngo uburyo burabonetse uburyo bwo gucuruza burabonetse uburyo bwo gushaka umukobwa burabonetse wewe papa umaze imyaka 5 uri mu depozo bikanga uburyo burabonetse ugiye gutepoza bigira ute byeme mbonye Imana igiye gukiza abarwayi le pilato sefu iyo uburyo bubonetse kanseri irakira iyo uburyo bubonetse diabete irahagarara iyo uburyo bubonetse amaragari garanze ukiragarakira mbonye Imana igaze mu nda z'abadamu ibyuma byari bimana irabikuramo iyo uburyo bubonetse ngo zose zirakira pastor zirakira iyo uburyo bubonetse uva mu ikodo ukaza mu nzu yawe ariko uburyo butari bwaboneka nayo kuri inzu urayabura ariko nje kugutangariza ngo iyakwishuriye yikode kuko uburyo bubonetse iragwana inzu yawe haleluya kuba wawe uburyo bwabonetse umwana wakaja mu shuri na kaminuza arayiga iyatumije yiga ya mashuri matoya akarangiza haleluya Imana ivuganye nanje muri aya masaha uburyo bwabamaze iminsi abarozi barabuborotse ariko ijambo rirambwiye ngo noneho uburyo bugize ute burabonetse ugize umugisha uburyo bubonetse turi ku musozi witwa Biremwe nona uyu ni umusozi witwa Biremwe nona nahandi abakobwa bageze barabahoka nahandi ababyeyi bagize ubuzima byabaharebwa urubyaro twageze ndabuzima tuwakura ubuzima uburyo noneho bugize ute burabonetse numvaga abantu benshi bari bihebye hasi ibitabo byarangiye ahubwo ngira ngo mbabwire ngo uburyo bugize ute uburyo burabonetse wamukobwa yagira kwizera ibyanze kukwitabira 23 igiye kwitambura aya masaha haleluya izi ndwara abaganga barakubwira ngo ndakoze izakira yubu kuba uburyo bubonetse ugiye gukira mu izina ryande rya Yesu amen
Imana ibaha umugisha, Imana ibambika imbaraga, abarwayi bakire mu izina rya Yesu. Indwara abanyamadeni nawe wari ufite ideni, Imana igiye kukwishurira ideni. Le pilato CFO, uyu mugongo wakujyaga Imana igiye kuwukiza, wahoraga uri gutaka ikintu cyitwa mara, Imana igiye kukikiza aya mara. Hari abantu 50 Imana igiye guha icyerekezo cyo guca amazu yabo. Hari abandi Imana ifunguriye ubukwe, hari abakobwa Imana ifunguye mariage, hari abari bafite umudayimoni ngo kufata ingwa zigasenyuka, Imana yongeye kubaka iki izingo. Iyo uburyo bubonetse amara araboneka. Amen. Ndamuroza ukumenyera, ndamuroza ukuvogera iyo uburyo bwagize ute bwabonetse. Imana ibaha umugisha, abari batukurikiye, Uwiteka bakomereza mu izina ryande rya Yesu. Amen. Amen. Arakoze cyane mwene data kutugezaho ijambo ry'Imana ifite indege ivuga ngo uburyo buraboneka. Mana ishimwe cyane. Amen. Reka dusengere mw'iri jambo nanjye Mana nsize ku mutima kurisangiza abakunzi bacu kuri Gonayake TV nandi Umukristo TV. Ni ijambo ubundi tuva mu rugo tuzamuka ku uyu musozi, nazamukanye rino jambo ivuga ngo kwibutsa amasezerano. Kwibutsa amasezerano. Haleluya. Ya mukobwa dukurikiye, Imana yibuka amasezerano. Haleluya. Ya mugabo dukurikiye, Imana yibuka amasezerano. Imana ishimwe. Yagusezeranije byinshi. Topelevo. Yakubwiye byinshi. Haleluya. Yakubwiye ubukwe. Imana ishimwe. Yakubwiye umugabo. Yakubwiye akazi. Haleluya. Yakubwiye amazu. Yakubwiye amafaranga. Imana ihabwe icubahiro. Imana yeboke iryo sezerano. Yibuke. Mana nishimwe cyane. Kuko ujyo bubonetse ubwo. Imana yeboke isezerano. Haleluya. Uyo musozi nawuzamutse, mvuga ngo nzamutse umusozi. Haleluya. Kujya kwibutsa amasezerano. Imana ishimwe. Wowe ngorekiye umaze imyaka urwaye, ariko Imana yakubwiye kuzakira. Pilato sevo. Mana ishimwe cyane. Mana yakubwiye kuzakira. Mana yakubwiye kizakubera muganga. Mana avuze ko ubwo burwayi ubifite ngo isezerano. Yakubwiye ko ubwo burwayi ndahari ubwo ko kwica. N'ubutuma izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Kuba rero yarakuvuzeho iryo ni isezerano. Reka nsome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yosuwa. Yego. Igitabo cya Yosuwa gicane cya 14. Yego. Ndasoma murongo wa 6. Yego. Reka dusome mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Haratubwira ngo abayuda bahera ko basanga Yosuwa igirugari. Yego. Kalebu umwana Yefune umukenazi aramubaza ati nduzi icyo Uwiteka yatuvuzeho. Yego. Njyewe nawe akakibwira Mose umuntu w'Imana. Haleluya. Turi kumwe ikadeshi y'Ibaruneya. Icyo gihe nari maze imyaka 40 twari tukiri ikadeshi y'Ibaruneya. Maze umugaragu w'Uwiteka anuma kujya gutata igihugu. Bukeye ngarutse muhamiriza ibyo nari nabonye n'umutima utabeshya. Reka nzimbagarire hano. Iyo dukomeje gusoma aya magambo y'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana, tuhasanga kino ni kiganiro umugaragu w'Imana Kalebu yagiranye na Yosuwa. Yosuwa na Kalebu bano n'abantu babaga hafi y'umugaragu w'Imana Mose. Mose yari ngo mutambyi mukuru cyangwa se yari mutambyi mukuru. Yosuwa na Kalebu bakaba ng'Abalewi baba hafi y'umutambyi. Haleluya. Bano bagabo rero igitondo kimwe Mose nababwira ngo mugende mujye gutata. Kuko igihugu twanda kwinjiramo twamenye amakuru yacu. Bafite indwaro, bafite gisirikare, bafite abantu bakomeye, bafite ubwirinzi buteye ubwoba. None mubanze kujyayo, bajya gutata. Buriya muri iki gihe mu Rwanda dufite slogan nyinshi ivuga ngo icyambere ni amakuru. Icyambere ni amakuru. Yewe mukobwa mbere yo kuganizwa n'umusore icyambere ni amakuru aba yatambutse. Mbere yo kuronga akazi muri ya office muri ya company icyambere ni amakuru. Ni amakuru ufite ntabwo ujya kudeposa. Ariko ufite amakuru ujya kudeposa. Ugakora ikizami. Imana kugende mere ugatsinda ngabandi ugakora ugahabwa akazi Imana igahabwa icyubahiro. Yosuwa rero na Kalebu Mose arabatuma ngo mugende mujye gutata mumenya amakuru. Bagenda ari imitwe ebere. Ariko noneho ngo barabatase 10 aho
Kalebu yanyuze na Yosuwa ngo bo bagarukana inguru ziteye murare. Icyane gishoro cyanyuze ngo kigarukana amakuru aceye indege. Haleluya. Kumugiye abantu bose barambaraye kubw'amakuru baciriye kuby'inguru bumvisije bamaze kuzumva bacika indege gihugu cyose bacika umugongo ariko Kalebu na Yosuwa bahageze babwira Mose bati kombana bantu murare yamanutse no kubera iki byatawa n'iki. Haleluya. Mose arabwira ngo niba bane mwagendanye bamwe baciye burya abandi baciye bumoso bari rero bageze hano mbere batubwiye ko tutabishobora kwinjira muri kiriya gihugu. Amen. Ariko Yosuwa na Kalebu Topira toseva babwira Mose bati cyakora ibyo bavuze nibyo. Nukuri. Ibyo bavuze nibyo bafite ubwirenze ngabo zirakomeye ndetse byavuze ngo ni barebare ni nabanini n'abanimani heburebure ndetse ikaba no kubyubuha dangu ugasanga baruzuye bafite igihagararo gishitse. Niko zirangabo bena kujya kurwana nazo niko zari zihagaze. Ariko noneho Kalebu na Yosuwa baravuga ariko tuzi ko Imana yatuvuzeho yatwambukije inyanja. Haleluya. Yatwambukije Yorodani. Haleluya. Yatugaburiye manu mu butayu. Pilato senevo. Munyikirize ngo amen. Amen. Ndabona video baye nini. Baye nini reka turezi. Nandangiye kujya mu mafuta. Haleluya. Ariko no kwibutsa amasezerano. Haleluya. Tuvugane ngo amen. Amen. Egera cyabaye kirekire kuko batanze amakuru atanze murare Abisiraheli bayubakaho bwako baravuga ngo yatwamukije inyanja yatohaye mano mu butayu yatumye dutsinda abami bakomeye harande hazato ubundi nimukarebera Imana mu byitarakora. Nutegerereza Imana mu byitarakora n'ubuntu uzabona itari gukora. Yishake mutuyishime mu Jubanza usubiza amaso nyuvuga ngo shingiye kwibi yakoze. Haleluya. Birashoboka ko nibinije kubikora. Para abagabo bara abanyabwenge. Yego. Bangwa dushingiye. Ko twiswa twamutse inyanja. Haleluya. Tukamuca inyanja. Mana ishimwe. Tukamuca inzuzi. Mana ishimwe. Tukarwana bikomeye. Haleluya. Tukabona amana. Tukabona amazi. Mu butayu. Ndame ndazihari. Ndame gezitari. Ndame jango dufiteyo. Tukabona amazi. Yaduhaye amazi. Haleluya. Tugabiza nabariya bamereke ezadwa nabarabanaki bibiravuga ngo tuzabarya ng'imitsima abanse bacu tuzabarya ng'imitsima muhumure. Reka nihute. Haleluya. Tala penevo. Mose ndafashijwe. Kalebu ibi yabibwiye Mose yabibwiye nani Yosuwa niwe yabibwiye. Yego. Igihe cyarageze mu gusubizwa kw'amasezerano baratatana. Haleluya. Vuga ngo baratatana. Nama y'inyuma akamera vuga ngo baratatana. Mvuze kano kwano gutatana. Musirikane ko mu by'Imana tubyiye mbogisi. Yatubwiye ko igihe kizagera ndi habe hari wegeranye n'undi. Nje turacenganyije nawe suno. Ariko bitari mu ntambara. Bitare mu mateku mu bisubizo bitaroguhunga uko mu bisubizo ngatura Kigali undakaja muri Amerika undakaja Kenya undakaje Burayi nabyumvise ngo njye gasigara gukominika kuri telefone ubu kuza kunjaka no gutega musaza naje no kuja kugushaka ngagusanga rubaho. Imana nikora imirimo. Haleluya. Batatanye. Yego. Imana isohoza amasezerano ya Yosuwa. Yego. Haleluya. Ndafashijwe. Ubundi Mose agihari ntabwo Yosuwa yararazamuka. Oya. Umunsi Imana yabwiye Mose ati message yawe irarangiye ku isi irarangiye. Yego. Mose yafashe ingoni ahereza Yosuwa ati enda akira. Aho naringereje nawe subukura. Amategeko Yosuwa yicara ku ndebe. Haleluya. Yoboyobose. Topera. Ariko hagata. Yego. Kalebu yari yarashwiragiye. Yaragiye yarabivuyemo. Abayo yeryo butayo iri burebure. Yego. Butayo buramukubita. Haleluya. Butayo buramuhondaguka. Ariko noneho yeshaye mu musozi ngoyo wajeho hari nabaza mu musozi bihebye ajya muri agenda. Yongera yibutsa amasezerano. Burya ni Imana ikubwiye ujya wandika. Ya muduku iki Imana ikubwiye jya wandika. Ajya muri agenda arareba umwaka washize ariko agera ku jambo Mose yababwiye bari kumwe na Yosuwa
arababwira ngo ko mwatanze inguru nziza kandi zitanze morale aho mwakandagiye nituhagera hazaba zahinduka ahacu maze nyuma abona ko hahandi barahafashe abo atari ko ndi kwenda iki hano mbone ni iki kinci ni iki kitumije nihe reka mano cenge gushaka nje gushaka Yosu yego nziko Mose adusezeranya umwuka wera munyuramo akaduhanurira akatubwira ko twakana ko tuzahagabana hazaba hasi yaramanutse arongera acha gushaka Yosuwa haleluya ngo amubone nubwo byagoye buryo umuntu wamaze gukomera nubwo mwaba mwariganye nubwo yaba ari mwaranye ko kumusanga birasaba audience kumanzu gasa byamutwaye gihe ariko amugeraho amubonye barasuhuzanya Yosuwa yararamwibagiwe baribukanye baributse arabe atari kura cyanyibuka buriya bana b'Imana shuti z'Imana runaka nasubizwa nawe uzasubizwe kano kanda kababwiye runaka nateremere nawe uzatera imbere runaka Imana ne mutabara na Imana zagutabara haleluya revo tuse kontare bene na Imana zagutabara kuko arigiye batabarwa bakibagirwa badusize mu mushungura cyasenganya wowe ngombe nguru kugenga yo asenga gacatuma ngura cagira namaguru ngekere cyo nshabaye kuri haleluya kore kare yasanze Yosuwa yaramwibagi kandi baragenda kuko yari mu bisu cyatuje mwibugana ibisubizo ariko arabanza arisobanura arabati cyagiye tugeze hano turi Kadeshi Mose akituyoboye yatubwiye ibuka cyagiye twari hamwe arambwira ngo nitugera hano duhagaze uyu munsi hari anatazi ko azaba hanje none dore ngiye ubutebe bwarangubise harabura iki ngo njye mu masezerano Imana yansezeranye mu mugisha wanjye ndambike mikino hara yaragiye kwibutsa hara yaragiye haleluya yaragiye muri dosiye aributsa nawe buto amaze kuba burebure Imana yibuke icyo yagusezeranye Imana gutabare Imana tsindane nawe icyo akora Yosuwa abwira kati mva rero namaze kugaba ahantu heza hose narahatanze ariko ngo hari umusozi ngo hari atuye umugabo witwa Aruba wari umugabo ukomeye cyane ngo abantu bose nibo bari barahungiye noneho aho ngo Aruba niho hahindutse ngo Hebroni noneho Kalebu aramubwira ngo njyewe nubwo nambaye ushwambagara butabukabo burebure ariko zambaraga nari mfite cyagiye turi hamwe mfite imyaka 40 ndacyazifite ubu mfite 80 isaga izo mbaraga ndacyazifite wembesha umugisha ngumone Imana yatabaye mbere mbone nanjye nataka Imana yavuze ko nzaza nubwo ari uhatuye ariko ahatuye ataraye shuti z'Imana kandi shuti zese mureke dusoze tubasengere haleluya amen nawe ibutsa amasezerano yarahari ndaho yagiye hukicubuze no guhura n'umuntu wawe guhura no Imana atiganije uzagufasha kwinjira mu masezerano kandi abo bantu Imana yarabateguye yewe mukobwa hari umusore Imana yateguye yewe musore hari umukobwa Imana yateguye uzagufasha kwinjira mu masezerano yewe munyamasengesho yewe uri kwiga uri kwa prayinga hari umuntu Imana ateguza kwicaza muri biro ye ukaba comptable ukamufasha mu kazi mu gutunganya dosiye kuko Imana ibikore mu haleluya urarwana no guhanga business hari uw'Imana yateguye uzakumenera mu kazamuka ugakora abo bantu Imana yari abateguye menya ngo barari reka dusoze dusenge Imana David nakwingiza uri nyuma ya kamera nyemerera mu minota 3 cyangwa 5 dupfukame n'umugaragu w'Imana tuyubahire yande twitatsindagira dusengere bano bantu hano hari abarwayi hano hari abakobwa bacu hari bashiki bacu na bene data hari abantu benshi tuba twaravuganye imbogisi tubasengere kandi mu twikonegiteho murabona imbaraga z'Imana abakeneye urubyaro abakeneye kwishyurwa amadeni cyane hari abafite ibyabo hano hari ibintu byinshi cyane hari ibyabuze abakiriye tugiye kubahoza abakiriye ne Pilato CFO borya hari ugura hari nogurisha nukuri wowe ukeneye ugura ariko none nawe ukeneye kugurisha ukeneye kwakira igisubizo mu izina rya Yesu Imana ishimwe reka dusenge Imana mwami Imana yacu uri Imana yacu isumba byose uriho ibihamyo tuzanye ibyifuzo by'abagaragu yawe urahambaye waravuze muri yawe myiza uri Imana ibihe byose Imana yatakaje koro yo musozi wabiremwa none twahumbiye byinshi ijambo ryatubwiye ngo yemerera abarwayi babohore riratubwira
hano ni ukwibutsa amasezerano twaje kuri uyu musozi izina ryawe niryubahwe kuri uyu mushiki wacu kuri uyu mwana data atwikonagiseho akurikiranye ino videwo reka tabarwa reka abona imana mu izina ryawe ryera reka abona imana mu mwuka reka abona imana mu bifatika kugira ngo izina ryawe rishimwe nubane n'aba bana bawe babera imana babera umuco babera ibyiringiro Kristo mwiza babarwaye ndabasengeye mana nutindane nabo za diyabete ndayisengeye imivuduko ndayisengeye mu izina ryawe ryera ndirukane uburwayi mu izina rya Yesu babakobwa bacu ndabasengeye nutindane nabo babasore bacu ndabasengeye nutindane nabo mu izina ryawe ryera data twese myiza babashomeri ndabasengeye mana ukinzira babone imirimo babone bari guhomba mu izina ryawe ryera urugendo rwagiye mana ubagirire neza mu izina ryawe ryera bano bose imishinga yabo irapfa yarinze mu izina ryawe ryera mana nubabone nubegere bana baba ku ishuri babone uburyo bige mu izina ryawe ryera uburyo bw'amafaranga ndetse buboneke busobanuke kuko uri Imana isumba byose abanyamadeni bishyurwa nawe kuko uri Uwiteka zangwa ziri gusenyuka zubakwe nawe mu izina ryawe ryera ayugi zigera mu zubake babakobwa bacu ubakure kugumirwa abafiyemere babohore bohora abafiyemere wavuze ubukwe kuri bo wavuze ibyiza muri bo babandi ndasihezeho mu izina ryawe ryera babandi bakeneye urubyaro n'abasengeye n'abashiki bacu mu Rwanda bamwe muri Amerika muri Aziya n'abasengeye yatubahembura ukora ibintu wageze mu bukwe bw'ikana ukabutubura n'ababarengere bararikira uyu buryo bubonetse amarembo agomba gufunguka izina ryawe niryubahwe nubane natwe umwami w'abami nuturengere ndagushimye ko abantu kwe ku musozi w'igisuzuguriro gendera abana bawe ndagushimye ko barwaye mu nda turabasengeye barwaye imigongo turabasengeye barwaye umutwe udakira turabasengeye mu izina ryawe ryera bari mu bigeragezo turabasengeye mu izina ryawe ryera uramukijije Yesu ndagushimye sengeye bano bantu bambuwe akazi data wongere urema kandi aba baribwaga imitwe turabasengeye data uri mwiza ushemye ko hari icyo ukoze kuri mushiki wacu ushemye ko utanze ubukwe ushemye ko wongeye gutanga akazi ushemye kuremya urubyaro ndagushimye kuko y'abantu mu rujirajiro hari urubyaro Imana ndagushimye ko ufunguye amarembo hari urubyaro izi ngura zubatse mu izina rya Yesu hari urubyaro Imana iremye bari bafungiranye ahantu ariko urafunguye utanze urufunguzo ubafungurira ibyuma bafungiyemo binjiye mu migisha yabo ndagushimye Yesu kuko umwami w'abantu bisubize kuri bo niko twatuye gusorezwa amasezerano mu bana bawe bagereza kuko Uwiteka badukurikiye hirya no hino uno kuri telefone ye data reka abone Imana uno ari mu imodoka dukurikiye reka abone Imana uno ari kwa muganga dukurikiye reka abone Imana mu izina ryawe ryera ryababa tadwane nemeregre uno yicaye ku gitanda dukurikiye reka abone Imana uno ari muri salo ye dukurikiye reka abone Imana ibyangombwa turabibohoje urengera abana tubahoje ibyangombwa byari biborotse mu izina rya Yesu data wa twese myiza babandi ku byangombwa data ubagirire neza niwe Mana wafungura umuryango bagasubizwa data myiza amaviza amapasiporo bakayabona izina rye rigashyirwa hejuru ngatubera Imana warunyazwe umutungo uyu mutungo w'umugarurire uyu ufite urubanza ngwino umubere umwavuka kandi repenevo ndakwinginze Yesu uburengere ndagarenganurwa amen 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 turimo neza amen aha ubana kegeza n'inyuma gakeya ubonye watwegeye cyane turimo neza reka wanze mfashe umuvandimwe haleluya amen ngera gutya hari indi inshuti eshatu Imana ikuha
kandi rije yose mu buzima bwa Yesu bonyera abashitsi umugesha bagutunguye baje kugusura bitunguranye kandi bazanye ikintu gifatika amashimwe yafungiranye Imana igiye gufungura yafungure nukuri yarahari Imana yarayavuze twaje kwibutsa amasezerano Imana umugisha Karebo yagiye kwibutsa kwa Yosuwa hanyuma ku bantu bari badukurikiye ivuga butumwa ryacu uyu munsi reka turisoreza aha ngaha gusa mwamenye ko byagenze neza kandi burya ngo nta kintu Imana ikorera mu gihombo buri kintu cyose Imana igikora mu nyungu zayo bivuze ngo yaduheze iminota mikeya ni mu nyungu zayo yemeye ko duhagarara hano ni mu nyungu zayo yemeye ko tujya muri Uganda tukagaruka ni mu nyungu zayo bivuze ngo yakwemera ko wapfa ejo cyangwa se nkapfa ngiyewe ejo ni mu nyungu zayo kubw'impamvu zayo bwite ibishatse kwigisha abantu no kwereka abantu hanyuma rero nk'uko tubimenyereye abakozi b'Imana mba natumiye buri wese namubwiye akatubwira nimero yo kugira ngo umuntu wifuza gusengana nawe umubona mu buryo bugiye butandukanye cyangwa se kuganira nawe aze kumubona reka duhere kuri Sindagira kamera yawe ni iyi ni 0788 61 49 16 0788 61 49 16 muri Imana bane nawe umuntu wifuza gusengana na Sindagira niyo nimero bamushakiraho pastor 0788 makumyabiri 53 8 bite n'indi mbuze kuri njya mbona ku yindi ni 07 watanze kariyo nziza bamenyereye 07 makumyabiri 53 8 iboneka no kuri WhatsApp Imana ibagiriye neza iyo ngiboneka kuri WhatsApp niyo tuba dukeneye cyane abantu b'ikigeni n'aba digital hanyuma ndabashimiye cyane wowe wemeye gukurikira kino kiganiro cyangwa n'uvuga butumwa ryose kuva dutangiye kugera ku musozo ndagushimiye kandi Imana y'amahoro ikomeze kubana nawe hanyuma namwe bakozi b'Imana mwemeye kuganira nanjye ndabashimiye kandi Imana y'amahoro ikomeze kandi Imana ikwagurira imbago amen